Alright, reka nongere ngusuhuze kandi nkwifuriza amahoro y'Imana aho uherereye hose, yaba mu Rwanda cyangwa mu bihugu byo hanze, wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku munsi. Njye ubasuhuza ni wa muhungu wanyu James Legend wamamaye, uyu munsi nkaba nabazaniye noneho indi nkuru nshyashya. Inkuru nshyashya uyu munsi nabazaniye ni inkuru ya filime ya Jojo yitwa Intimba ya Ravi. Ndatekereza mugiye kuryoherwa, abantu muri bwaze gukurikirana ino nkuru, ndagira ngo ukurikirane kuva ku ntangiriro kugeza ku musozo. Kuri uyu munsi, kuri iyi filime, tubateguriye igice cy'ahantu uyu nguyu Ravi yaje kuba ari mu bitaro yararashwe, ngira ngo abareba ino filime nyine murabizi ko muri iyi minsi yarashwe, akaba ari mu bitaro ndetse akaba ameze nabi, ariko bityo nyine abaganga bakaba bari kumukurikirana umunsi ku munsi kugira ngo abashe kugarura ubuzima cyangwa se abashe kongera kugira ubuzima bwiza. Uwitwa Lina we, ngira ngo murabizi, amaze iminsi nyine ashaka inzaratsi ku mupfumu zishobora gutuma nyine uriya mutipe witwa Shema yamukunda cyane akamwigarurira, mbese akaba yaba umuntu nyine we, dore ko nyine uyu mukobwa nk'uko mubizi nyine ni umukobwa w'umukene, aba apinga nyine kuba yakundana n'umusore w'umukene, kandi Shema murabizi ko afite amafaranga. Niyo mpamvu rero aba amukunda, amushaka umunsi ku munsi nyine kugira ngo arebe ko yakwigarurira umutima we, hanyuma akajya abona uko yabona amafaranga hafi. Hanyuma rero Yves nawe murabizi ko nyine ariwe mukunzi wa Ravi, nawe yari yagiye gusura Ravi nyine ngo arebe uko amerewe, hanyuma agezeyo asangayo muganga Chris, hanyuma atangira amubwira nyine uburyo ki umukunzi we nyine bamurashe isasu ryo mu rubavu kandi arembye, yamerewe nabi cyane. Hanyuma Yves nyine asuhuza umutima, ariko aravuga ati: "Ntabwo nataha ntamubonye, kandi ikindi ngomba no gushora ikirego nyine kugira ngo abamugiriye nabi babashe gukurikiranwa." Hanyuma y'ibyo rero aramubwira ati: "Nta kibazo," ati: "Wanakwinjira ukamureba, hanyuma wamara kumureba nyine ugasobanukirwa n'uko ameze, ukamenya ikijya mbere kuri we." Hanyuma rero si ibyo gusa, yaje ndetse no kongera kuza azana na nyina kumureba, hanyuma uwo Ravi akajya abasekera, akajya mbese agaragara nk'umuntu koko wagira ngo ari maso, ariko bigaragara ko nyine ari muri koma, bakibaza umuntu uri muri koma uri kugaragara muri ubwo buryo, nabyo bikabacanga, ariko ugasanga nyine ntabwo babitinzeho cyane. Mbibutse ko izi nkuru muzitegurirwa kandi mukazigezwaho nanjye James Legend wamamaye, ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima, babwira nti mukomeze mukore subscribe, like, share and comment, ubundi ibintu byiza turabibafitiye gatanu kuri gatanu. Imana y'u Rwanda ihorane namwe.